Nyiricyubahiro Musenyeri Tadeyo Ntihinyurwa, mubyeyi wacu, basaseredoti biyeguriye Imana, bakristu bavandimwe, bashyitsi bahire mwaje ngo twifatanye kuri uyu munsi mukuru w'umubyeyi, nongeye kubaramutsa mbifuriza umunsi mwiza w'umubyeyi. Dushimire Imana yaduhuje kuri uyu munsi, tugahura twabukereye turi benshi kugira ngo duhimbaze umubyeyi Bikira Mariya. Bikira Mariya aragahora ahimbazwa, arabikwiye. Muri diyosezi yacu ya Ruhengeri, umunsi mukuru w'umubyeyi Bikira Mariya ni umunsi wacu kubera ko ari umubyeyi wacu ku buryo bw'umwihariko. Mwakoze cyane rero uburyo mwaje muri benshi muturutse muri paruwase zose zigize diyoseze yacu, mukaza mwabukereye, mukaza kandi muhimbawe, muhimbaje, ku buryo byose byagenze neza. Kandi akaba atari uyu munsi gusa, kubera ko umunsi twawinjiyemo ejo ku mugoroba dukora igitaramo gutaramira umubyeyi, byaranzwe na misa n'umutambagiro twakoze tuza hano ku ngoro, n'uburyo byose byagenze neza guhera icyo gihe kugeza kuri uyu munota. Imana nibishimirwe, namwe mubishimirwe. Ibi biri muri gahunda twiyemeje muri diyoseze yacu ya Ruhengeri, gahunda y'ikenurabushyo mu rugendo turimo tugana aho Imana itwifuza. Tugira amahirwe yo kugira umubyeyi Bikira Mariya uduhora hafi, tukagira uburyo bwihariye rero bwo kugaragaza uburyo tumukomeyeho. Kandi kuri ubu buryo guhura nk'uku nguku nka diyosezi mu mpande zose za diyosezi, akaba ari umwanya wo kugaragaza ubumwe dufitanye, ubumwe dukesha batisimu twahawe, isano isumba y'amaraso, bikaba byiyongeyeho ko turi abana b'umubyeyi umwe, umubyeyi Bikira Mariya, umurinzi n'umuvugizi wa diyoseze yacu. Umwanya nk'uyu rero mu rwego rwa diyosezi dukomeje kuwushyiramo ingufu, kubera ko ari umwanya mwiza wo kongera kugaragaza ko turi kumwe, kandi ko dukomejwe n'uko turi kumwe n'umubyeyi Bikira Mariya, umubyeyi wacu udukunda cyane. Biragaragara ko uyu munsi utabatunguye, uyu munsi mwarawiteguye ku mutima no ku mubiri. Biragaragara uburyo mwaje mukeye, ingufu zabahagurukije, ni ukuvuga ko mumaze igihe mwitegura uyu munsi. Kandi nkanishimira uburyo wagenze koko. Ahangaha haragaragara icyubahiro dufitiye umubyeyi Bikira Mariya, umwamikazi wa Fatima, kandi bifite imvano. Kuwuhimbaza rero nabyo mwabifashijwemo n'abasaseredoti banyu n'abayobozi mu nzego zitandukanye za paruwase zanyu, mwashyizemo imbaraga, biragaragara rwose. Noneho nuko wagenze rero ari ibijyanye na liturujie inoze, aho. Mu kumva ijambo ry'Imana mwiyubatse nk'abana b'umubyeyi kandi bakomezamo kwizera, guhabwa Yezu mu isakaramentu ry'Ukarisitiya bibongerera imbaraga mu rugendo. Nkagira ngo ngaruke kuri ibyo bice bibiri by'ijambo ry'Imana no guhabwa Ukarisitiya. N'ijuru ryabishyizeho ngo nuko bigomba kugenda: bana banjye, mujye mushishikarira kumva ijambo ry'Imana kandi mujye muhabwa umubiri n'amaraso bya Yezu Kristo kugira ngo mwigiremo ubuzima kandi busendereye. Ubundi uzi kwitegereza agenda areba ibimenyetso bikagira icyo bimubwira. Ngarutse kuri ibihe bibiri, muribuka ko mu ivanjiri, igihe ijambo ry'Imana, inkuru nziza yamamazwaga, ijambo ry'Imana ridutungira ubuzima rikayobora intambwe zacu, haguye akavura kadasanzwe. Noneho nk'uko nanabigarutseho, namwe mwagaragaje ukwemera kudasanzwe, kuba mutihinze muvuge muti bya bintu twari twatangiye banza bigiye kunanirana, ngo buri wese akure mwaka. Noneho no mu gihe cyo guhazwa rero, mwabonye ko mu gihe buri wese yari ari kujya yiyumvamo ubwo buzima akesha kwakira Kristo mu isakaramentu ry'Ukarisitiya, akavura kongeye karagwa. Nuko ubwo rero, bakristo bavandimwe, mukomere kuri Yezu mu ijambo rye rimurikira intambwe zacu, kandi kumuhabwa neza mu masakaramentu adutungira ubuzima, mukomeze mwigiremo ubuzima kandi busendereye. Nicyo mbifuriza kuri uyu munsi, bavandimwe. Ikindi, havuzwe abiragije umubyeyi Bikira Mwamikazi wa Fatima benshi muri diyoseze yacu, imiryango, amatsinda, korali, amashuri, ibigo. Ndagira ngo buri wese aho ari mu rwego rwe, mu kuzirikana ubutumwa bwa Bikira Mariya Umwamikazi wa Fatima, bubagere ku mutima. Umuntu nagera muri izo ngo zose n'ahantu hose biyambaza umubyeyi Bikira Mariya, ajye yumva iyo mpumeko y'urukundo n'ineza, ajye yumva ubutumwa bwa Bikira Mariya bwumvikana ku buryo bwose. Nimuhumure, Bikira Mariya uduhumuriza aho muri hose mu butumwa bwanyu, ari mwebwe mwiragije umubyeyi Bikira Mariya Umwamikazi wa Fatima, ari n'abakristo ba diyoseze ya Ruhengeri ku buryo bw'umwihariko, iryo jambo nimuhumure, guhumurizwa na Yezu. Muribuka ko igihe Yezu azutse yaje aramutsa abe, indamutso ye: nimugire amahoro, nimuhumure, nimuhumure, turi kumwe, naratsinze, nimuhumure. Noneho isengesho rikomeza kuduhuza n'Imana, mbese tukarigira uburyo bwo kubaho, maze bikanagaragara mu buryo duhinduka. Isengesho riduhindura uko tungana dutya twasangiye isengesho, bikagaragara no mu buryo twese twahindutse, tukabarushaho kuba beza, abana babereye Imana umubyeyi wacu, abana babereye umubyeyi Bikira Mariya. Tubigire intego rero duhuriraho, guhumurizwa na Yezu. Noneho twongere tugaruke cyane gukomera ku isengesho, kandi gusenga nta buryarya, ntabyo uri kurenzaho, ahubwo ugasenga mu kuri. Noneho guhinduka by'ukuri, tukarushaho kuba abana beza babereye Imana, babereye umubyeyi Bikira Mariya, abana babereye Kiliziya, abana babereye diyoseze yacu ya Ruhengeri. Ndagira ngo rero nongere ngaruke ku bumwe dufitanye na Kiliziya muri rusange kuri uyu munsi, nk'uko Papa abyifuza kuri santuweri zose, ku ngoro za Bikira Mariya, ahantu hose biyambaza umubyeyi Bikira Mariya ku isi hose. Papa. Yifuje ko ku itariki ya 31 Gicurasi umuryango w'Imana ku isi hose uzatura Imana amasengesho umuryango wisunze Bikira Mariya utura Imana amasengesho yo gusabira iyi sinodi, nk'uko mubizi igaruka cyane ku bumwe bugomba kuranga abana b'Imana n'ubutumwa aho buri wese agomba kugira uruhare, communion, participation, mission. Tuzasaba Imana rero kugira ngo itube hafi muri urwo rugendo rwa sinodi turi mu rwego rwa Kiliziya y'isi yose, tunasabira diyoseze yacu kugira ngo dukomere ku bumwe, twirinde icyadutandukanya, twirinde gutatanya imbaraga, duhurize hamwe ingoma y'Imana yamamare muri diyoseze yacu. Muri urwo rugendo twubaka diyoseze yacu nta ndorerezi, turifuza ko buri wese yazana umuganda we kugira ngo inkuru nziza yamamazwe muri diyoseze yacu ya Ruhengeri. Ubutumwa twese dusangiye, aho buri wese mu rwego rwe no mu kigero cye twumva ko twese turi abasangirabutumwa, maze twiyubakire diyoseze yacu tuyigeze aho twifuza, cyane cyane mu cyerekezo nk'uko nabibasabye, icyerekezo cya 2035, igihe tuzaba duhimbaza yubile y'imyaka 75, tuzavuge tuti nyuma yo guhimbaza imyaka 50 ya diyoseze yacu, ishingwa rya diyoseze yacu, twagize uruhare, hari agatambwe twateye, aho twavuye, aha n'aho tugeze, kandi byose biganisha mu gushora imizi muri Kristu. Yaje avuga ubutumwa busubiza icyizere abihebye. Natwe mu gihe duhanganye n'imihengeri nyinshi duhura nayo mu buzima no mu butumwa bwacu, muri ibi bihe tubona imibabaro myinshi, intambara hirya no hino, ndetse n'ibibazo bitandukanye bishingiye ku mihindagukire y'igihe, imyuzure, inkangu bidutwara abantu, bigasenya ibintu, tuzirikane ko dufite umubyeyi Bikira Mariya utuvuganira, kandi natwe twemere icyo atubwiriza. Bikira Mariya mu rukundo rwa kibyeyi aratwinginga kugarukira Imana, gusenga cyane, kuvuga rozari ntagatifu, kwigomwa, tugirira abanyabyaha ngo boye kurimbuka, no kurangwa n'ibikorwa by'urukundo, urukundo rw'Imana n'urukundo rw'abavandimwe, akaba ari wo muti uzakiza isi. Bavandimwe, nimucyo natwe rero mu bibazo bitandukanye duhura nabyo dutabarwe buri gihe no kumvira icyo Bikira Mariya dusaba, atubwiriza, aratubwira gukora icyo Yezu adusaba, icyo atubwira cyose, kubaha no kumvira Imana, kumvira ugushaka kwayo, akaba ari isoko y'imigisha n'ihirwe ridashira, naho gusuzugura Imana n'ibyayo bikaba bidukururira ibyago n'umuvumo w'iteka. Bikira Mariya mwamikazi wa Fatima, komeza udusabire kandi utubwirize. Amen.